Nitwa Shasi Tuwihoreye nkaba ndi umuhumurizamutima. Turi mu bihe bisoza umwaka, ibihe byo kwishima, ibihe byo kunezerwa, ibihe byo kwitegura gutangira undi mwaka. Ni ibihe rero twisuzuma ibyo twagezeho, tukaba kumwe n'abandi bikadufasha kubaho neza, bikadufasha kubaka ubuzima bwiza bw'amarangamutima, ubuzima bwiza bw'imibanire. Ndagusaba rwose iki gihe jya hamwe n'abandi basange, sabana, nimuryoshye, nimurye sho, kuko birakenewe, kuko umwaka wose ubushize dukora. Ni igihe rero cyo gusuzuma ariko tukanategura n'undi mwaka. Ntabwo ari igihe nanone cyo kwitwika ngo dushye. Ni igihe tubaho tugasangira, ariko tugasangira mu rugero. Dukoresha bimwe mu binyobwa biribwa, ibinyobwa bishobora yewe ndetse no kudusindisha. Tunywe mu rugero, kuko iyo tunyweye cyane dushobora kwiyangiza, bikazatuma umwaka utaha tutawurangiza uko bikwiye. Murakoze.